Bari batubwiye ngo hari umwana hano watsinze ku rwego rw'igihugu, twebwe tuzajya tumufasha kwambara aho agiye, tumwambike. Namwe mwambitswe n'inziga cyangwa mwe n'ibisanzwe mwatwambitse gusa? Twambitswe n'inziga. Murabona rero ko inziga zatangiriye kuri Ruhaya na Rutikanga. Umuntu wabaye uwa mbere, ndumva bamwe muramuzi, muri competition muri Art Rwanda mu kubyina, niwe wenyine ihuye n'abari baturutse Rubavu na hehe, yarabatsinze. Mu kanya nawe kandi aratwiyereka, yigere hino kwanza. Ubundi mwari mumuzi? Mwari muzi taille ye, kuko ibipimo byo kugira ngo mumudodere byabagezeho kera, sibyo? Mu ba fashion nabo, abo barabasha gutoranya bagatsinda, twe tuzajya tubambika ku buntu, nta kintu tuzabaka. Tuzajya tubambika kugira ngo namwe mwitinyuke, utubwire icyo ushaka kwambara, twe tukiguhe, witinyuke ubashe kugera aho ugera. Ndi kugira ngo dufatanye twitinyuke. Nimba uyu munota namanutse nkava i Kigali, ntawe natse itike, njye ni njye wimanuye. Nimba mbasha kwiyishyurira inzu y'150,000, nkishyura imisoro, nkagira n'aho kuba irenze ibindi 100,000, ntibishoboka? Njyewe rero aha icyo twari twemeye, umubyinnyi uzajya ku rwego rw'igihugu tuzamwambika uko azabishaka, n'aba fashion barabasha gutsinda bazajya batubwira aho bagiye, twe tubambike. Nicyo kintu uyu munota twari dufite. Murakoze. None rero mubyeyi, ukurikije hano uko bagiye batorana, hari uwo ubona wari ubikwiriye utaje ku mwanya wa mbere, cyangwa mbega muba uko bigenze birakwiye, cyangwa hari ikitagenze neza? Oya, uko bigenze birakwiye, birakwiye. Jye nabonye mwahisemo neza. Bivuze ngo nawe iyo ubura utora niko wari gutora? Jyewe iyo mbutora rero, nari buriya ngira amarangamutima agiye ku giti cyanjye guhera ku murongo. Ubwo rero mwihangane, kubera ko jyewe nta nubwo natora kuko sinabishobora. Sawa, urakoze cyane, turagushimiye. Ngo jyewe ndi umubyeyi nyine w'uwo nkunda Everine. Kariya gakobwa kagufi ni agakobwa kanjye. Rero kazaga gukina nkagira amatsiko yo kuvuga ati nanjye nzahagere ndebe. Naramwinginze mu rugo ngo anyereke, narabyanze. Ati nanjye rero ku munsi w'ayo marushanwa nzaguherekeza nze kureba ibyo bintu, kuko numvaga afite amatsiko. None yabuze aho agucikira. None yabuze aho acikira nyine, namubonye, ariko no mu rugo ajya afasha binkoreye, kuko agiye nkunda kwishima. Oya, ntabidukorere, ntabidukorere, aze kubimukorera mu rugo. Aha reka dusabe rero abayobozi b'inziga baza hano batubwire ikigiye gukurikiraho aka kanya. Gahunda ya fashion irarangiye, mumpere mikoro. Hari bakera tugiye gufata mesure, urareba kuko ni imyenda n'ubundi biri ku isoko, ntabwo mwese twabafata mesure. Bamwe mesure zanyu twazibonye, ariko hari umwe ubona ko hari modeli ugomba kumukorera yihariye kugira ngo agaragare neza, nibo turafata mesure. Abandi nka bano bose twagiye tubandika tutabapimye mesure, abandi mesure zanyu nazibonye, sibyo? Sawa.